Ni inkuru mbi muri aka kanya ubu tuvugana, ni inkuru ikomeje kuba yatera abantu ubwoba, yabasha kuba yabera mu karere ka Burera. Aka kanya ubu tuvugana ni inkuru y'incamugongo, kuba hano ngaha uri kubona abapolisi bafashe umugore wamaze kuba yava mu buzima, hano ngaha hakaba hariho n'umuntu urimo kureba nabi ugaragara nkaho ari we wabasha kuba wakora ayo mabara, akaba yiciye umugore we muri aka kanya. Bahaye ikaze rero, niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto subscribe ukande no kunzogera kugira ngo video zose tubashe kuba twakora zihite zikugeraho muri ako kanya. Mbahaye ikaze rero. Aha ngaha rero mu karere ka Burera, aka kanya ubu tuvugana, inkuru rero incamugongo ikaba imaze kuba yahabera aka kanya ubu tuvugana. Ese wowe urakeka byaba byatangiye ute, byaba byagenze ute kugira ngo uyu mugabo abashe kuba yakwicira umugore we? Mbahaye ikaze rero, ni wa muhungu wanyu Didier usanzwe ubahereza amakuru, akabasha kuba yabagezaho amakuru atandukanye. Ariko ubu tuvugana rero uyu mugabo akaba yirangirije umugore we bamaze ikintu babasha kuba bapfa. Rero hano ngaha nicyo ugiye kubasha kuba nakugezaho, nkabasha kuba nakikubwira, nuko uyu mugabo yavuye muri kabare yasinze za nzoga zanyu bari kubasha kuba baca mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko zitemewe, zibasha kuba zateza ibibazo. Uyu mugabo rero akaba yavuye muri kabare yasinze, agasanga umugore we atatetse, nuko maze umugabo aza abaza ibiryo, birangira rero abuze ibyo biryo kubera ko nta mafaranga yari afite, yose yayamariye muri kabare, agenda adasize amafaranga yo kubasha kuba bajyamo guhaha kugira ngo babone ibyo kurya. Birangira rero kubera uyu mugabo yari yanyweye cyane yasinze, yiciye umugore we, babashe kuba babura ibiryo byo kurya bitewe n'inzoga zabashe kuba zatera uyu mugabo kuba yanyoye, kandi akaza atarimo kubona ibiryo mu rugo rwiwe. Rero nibyo byabasha kuba byamutera uburakari, birangira yiciye umugore we. Rero ibi ngibi rero ntabwo biba ari byiza, bitewe n'uburyo ibi bigira ingaruka ikomeye cyane, bitewe n'uburyo ari inzoga ziba zabiguteye cyane. Thank you very much, ndabakunda nahamukanya.